nge naracomye mushumba narirashe ibikoresho kwirasa ntago wamenye ibyari narirashe babyita kuroringa mwana wumva ndi gukuramo imbuto kandi umaze gucoma uhita ufata ingendo zawe cyo bita bawusi ese ubwo baba bamaze gucoma ukajya na Babiloni tufata ingendo zawe none wagendaga nk'indara nk'iniga asigaye agenda nk'abapasiteri asomye ijambo rivuga ngo ni njyewe ukomeretsa akaye ninjye nanjye wipfana abantu rero wipfana abantu ko mwaje mwinjira hano mwigeze mubona hari icyapa kimanitseho ko ari ikigo cy'imfubyi cyangwa gifasha abatishoboye si itorero Anglikani wahagara mu bandi ukajya ubona uruko ubwo warize rero wareba diplome yawe iri muri mare ubwo waradepoje imyaka 8 wajya urya dance ubundi ko kubuna arizera umushukushuku uba abantu bagenda bafite ibikomere basekwe n'abana n'abagota ku buryo gushimangira ijambo umwuka wera Imana ishimwe ko twamenye Yesu ugenda twomora ibikomere siko bambenze barambenze disi kandi nta upfata mwaye kanyihanaguze numva uko bimera kuntu kavamo rero biraryoshye urakuramo kamera watumaramo ukurura kabisa byose ni inyungu z'agakiza tu cyari uzi ukuntu twihanaguraga se namubwije ukuri ko ntagira data na mama nejejwe ku mutima no mu mufuka no ku miryango ahantu hose nejejwe bimwe ngo ujyana ngo umusheri kumwereka ba nyokorumena ntisinafite iyo mujyana kereka mushyira imbobo nizo nari inziranye nazo bakamubwira ngo akagasaza kazakumarira iki kukiri muto nukuri nari nshaje ntago babishyaga reka dusome abafite birimeze nk'yanjye ni ku rupapuro rw'111 mu isezerano rishya Yohana 15:8 haranditse ngo ibyo nibyo byubahisha data nuko mwera imbuto nyinshi mukaba bigishwa banjye Imana idufashe cyane amen reka nongere nsubiremo haranditse ngo ibyo nibyo byubahisha data nuko mwera imbuto nyinshi mukaba bigishwa banjye Imana idufashe cyane amen reka twongere tuvuge amazina yacu n'umuco mwiza abaganira ijambo ry'Imana kugira ngo abashe kumenyana nitwa NIYONSHUTI Theogene ndi umugabo mfite madamu n'abana n'abakobwa 2 n'abahungu 2 kandi n'abana beza basanase abana banje turasa kandi mbishimiye umwana kuko mu bintu bimwe Imana yankoreye binezeza nuko mu muryango haleluya haleluya hari impamvu ndumva nishimye cyane turanezerewe kubana namwe ndi umupasiteri nkora mu itorero rya DPR mbarizwa muri paruwasi ya Muhima ku itorero rya Kamuhoza aho niho nkorera umurimo w'Imana dushimiye Imana kuba hano mu Giporoso tuhavuga ubutumwa kuko twahabaye turi mu bindi tuhatarasa twarakubiswe isi yaratubabaje yaradukaranze ariko Mana ndagushimye izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro aha muri korodoro habereye udutendo hepfo hakajeke ukahita wambuka nibo y'Igiporoso ukahita ucirika mu Gashiha mu Myembe ukata Migina mbese ariko aho ngeze narazahajwe n'amateka n'ibyaha ubu ndimo ndahagera mvuga Kristo
nyuma y'iyo mikakaro n'iyo mibabaro inote ziradushirana mwana zaje gushira none nisanga ndi imbobo y'imihanda Kristo yamfatiye Nyabugogo ndi mayibobo ariho ngangika kwa braza kundagara twari tuzi ko amafaranga azahoraho 9,7,8 tuyapfusha ubusa twarabapeti nta babyeyi ngo batugire inama n'ibikomere by'amateka ibyo byose bituma twisanga mu buzima tutari dukwiriye kubamo naje gukanguka rendi mayibobo yibera imihanda igangika imihanda ariko kuko Kristo ari urukundo asanga ku mihanda ampagakiza amaze kumpagakiza abona nibihagije amamagarira umurimo mwiza wo kumwamamaza izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro ndumva ari ibyo ngibyo naho izina ry'ubuzahari ryavuye ubundi ni ijambo ryanditse muri Samweli ngashinga ibuye ryite Benezeri ngo bisobanurwa ngo yaratuzahuye na bugingo no hazahuka rero wari warazahaye kandi kuzahara kuri mu buryo butatu hari ukuzahazwa n'amateka hari ukuzahazwa n'igihe hari ukuzahazwa n'ibyaha shimiye Kristo wanzahuye mu mateka akankura mu kuzahazwa n'igihe akankura mu kuzahazwa n'ibyaha ubu nkaba ndi icyaremwe gishya izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro kandi icyo nshimiriye umwami waba warize waba utarize waba urya ifiriti n'amakaroni undakubita capati n'ibishyimbo waba urya impungure undakubita voka n'ikijumba twese dusangiye izina rimwe twitwa kuba Kristo nk'umwami n'umukiza ndabimushimiye ko yanzanye mu muryango w'abana b'Imana izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro amateka rero ni menshi ubuhamya ni bwinshi ubw'Imana itwemereye ko tugera aha buriya tuzongera tugaruke tujye tugenda dukubita mbese ubuhamya busigaye ari ama episode kubona aho umuntu ahera ni danje mbese ariko reka twiganire ku ijambo ry'Imana uyu mwaka Imana yankingura imiryango yo kugera mu yandi matorero mvuga ubutumwa rero ninaha ndahageze mperuka ku cyicaro cyanyu Kibagabaga mperuka Cyangugu kuri diocese ya Cyangugu none ninaha ndahageze we ariko uziko byemera izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro turishimye reka tuganire ku ijambo ry'Imana dukoresheje igihe dufite dusomye ijambo ry'Imana dusanze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana igice cya 15 umurongo w'8 tuhasanga amagambo yavuzwe na Yesu ubwe ku giti cye aravuga ngo ibyo nibyo byubahisha data nuko mwera imbuto nyinshi mukaba bigishwa banjye ubundi ninjiye mu mateka y'umwanditsi ndagira ngo nkwibutse kwereye ku gice cya 12 cy'ubu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana kugera kuri 21 ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma reka subiremo iki gitabo cyiswe ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana kuva ku gice cya 11 kugeza kuri 12 kugeza kuri 21 ni amagambo Yesu yavuze mu minsi ye ya nyuma kandi agira ngo mbibutse mu buzima busanzwe muri societe mu miryango tubarizwamo iyo umusaza yashaje cyangwa mvugo z'iki gihe yarangije urugendo yapfuye usanga abantu baje kwitabaro babaza ngo mbese ninde wari uri kumwe na muzehe ashiramo umwuka ukagira ngo baragira ngo bamubwire ngo pole ukagira ngo ihangane muzehe yarangije urugendo muri kumwe naho baragira ngo bamubaze ngo ijambo yavuze rya nyuma ni irihe byumvikane ko ijambo rya nyuma ry'umukuru mu muryango cyangwa umusaza riba rifite agaciro haleluya haleluya natwe rero muzehe wacu ari we Jesus yagiye avuze Yesu ashimwe cyane umukuru mu muryango yagiye agize gute avuze muyo yavuze rero harimo n'iri rivuga ngo ibyaba byiza nuko mwakwera imbuto ibyo nibyo byubahisha data mukaba bigishwa banjye nyakuri ni ibitara
igitaramo cyateguwe n'abaririmbyi. Iyi minsi yose turi imbere y'Imana dutarama, abaririmbyi Imana ibaho umugisha mwinshi, ndetse n'itora abashumba baduhaye umwanya ngo tuze gutarama. Ubundi tugiriwe ubuntu nuko uyu mubumba ari danje, twirirwa tuwukata waducanze, ariko ubundi tugiriwe ubuntu twajya duhera ku wa mbere iminsi 30 igashira, tugatangira izindi 30 maze turi imbere niyo yaba isaha imwe, ariko tukahagera. Abantu bavukiye mu cyaro, tureba abantu bavukiye mu cyaro batavuye uziko ari benshi. Abantu bavukiye mu cyaro, reka mbibutse mwacanye, abantu bebe bacanye barimo bahushe mu ziko ngo reka mbibutse wafataga urukwi rumwe rutumye ukarushyira hagati y'izumye, rukaka rufinina, ariko amaherezo rukagira gute? Rukaka. Meri wacu yabyibutse. Natwe twirirwa kuri iyi si yadukaranze, yadusekuye, abo bosi yakujeho, abo Sofia zafotoye, abaraburije, abo byacanze, abahombe aho abandi bungukiye. Mbese uyu mubumbu uba wadukaranze tukagera bugufi bwaya ahangaha. Nubwo waje wumva nta gatege haba mu mwuka no mu mubiri, ariko iyo wahageze ukubitana na batatu bafashwe na shiduka wagize gute? Wafashwe. Niyo mpamvu wandikiye Abaheburayo yavuze ngo uko iyo minsi mibi irushaho kubasatira, aba ariko muzakumbura guterana. Baririmbyi Imana ibaha umugisha, mwaduteguriye iminsi yo gutindana n'Imana. Amen. Ageze ku murongo wa mbere nari ndimo nkusoma, sanga yavuze neza. Yaravuze ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawuhingira. Munyemere se nkuvuga aka kajambo gato kavuga guhingira. Ubundi umuntu ahingira icyo yamaze gutera. Bivuga ngo ujya muri pipinyeri ukagemura urugemwe, ukarujyana mu murima, ukarutera. Urwo rugemwe wamaze gutera nibwo ukurikizaho umurimo witwa guhingira. Muri uko guhingira hari ugusura icyo giti, nyuma y'ukwezi kumwe ukabona ko gikeneye ifumbire mvaruganda, ukagenda ukayigura, ukaza ukayishyiraho. Ukaba wagaruka ugasanga ko gikeneye umuti, hari udusimba cyangwa udukoko turi kuza tukangiza icyo giti wateye. Ukaba wagenda ukagura umuti, ukagura n'ipompe, ukaza ukajya utera kuri icyo giti, kuri ayo mababi. Hari n'igihe ugaruka kugisura ugasanga kigeze aho kigomba kubagarirwa, ukaba waza ukakibagara. Hari n'igihe ugisura ugasanga abana bari gukina ibya papa na mama, bari kugicaho amababi ngo ni amafaranga. Aya mafaranga nayo ni danje, n'abana barayazi we, kugera mu rwego baca amababi bakayita amafaranga, kandi barimo barangiza icyo giti. Reka mbibutse babandi bavukiye mu cyaro, igihe mwavomeshaga indobo cyangwa ibibiri cyangwa amasafuriya, mwacaga amababi yo kuvika mu ndobo kugira ngo amazi atagira gute? Adacubangana. Ibyo byose muri gukora muri kwangiza cya giti cyatewe na wa mugabo. Akaba yatanga amafaranga agaca imbariro, bakaza bakubaka kuri cya giti kugira ngo kidakomeza kwangiza. Ntatinze ibyo byose arabikorera igiti yateye muri rya jambo ryitwa guhingira. Icyanejeje ni iki rero? Muri iri jambo rivuga guhingira harimo kuzana ifumbire mvaruganda agashyiramo, hariho kubagara, hariho gutera umuti. Hari n'igihe areba akabona ni igihe cy'izuba, akiyumvisha ko agomba kuvomerera 2 cyangwa 3 ku munsi. Hari n'igihe areba akabona akwiriye kubakaho urugo. Uzi ikintu cyanejeje? Ntago igiti kibwira nyiri igiti ngo nkeneye iki, ahubwo nyiri igiti aritegereza akabona iby'igiti gikeneye, yarangiza akabikora kitabimusabye. Abikorera iki? Abikorera kubera ko atagiteye ngo akirebe gusa, ahubwo yagiteye agikeneyeho umusaruro witwa imbuto. Yemwe bene data
mugoroba twagiriwe amahirwe yo gucika iyi si tukagera imbere yayo muri iki gitaramo cy'aba baririmbyi. Namwe mwabaririmbyi mwe nanjura n'iki data atadukoreye. Igihe cyo kuvomerera yaravomereye, igihe cyo kubagara yarabagaye, igihe udukoko twari twahagurutse ngo twangize iki giti kandi data nyiri kugitera agitegerejeho umusaruro yaravomereye. Wambwira ngo yavomereye ryari? Igihe uryama ukarota, igihe uririmba indirimbo ukumva nticika muri weho, igihe usoma ijambo ry'Imana ukumva uwo mwahura warimuganiriza. Ariko haleluya! Kandi n'uburega yatangatanze waje wumva ufite indi gahunda ariko uza wumva wahanyura gusa. Burya data yararimo abagarira. Ibyo byose abikorera iki? Abikorera kugira ngo twere iki? Niki data atakoze. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Ikiriza haleluya, haleluya. Niki data atakoze? Munyemerere musa nk'abamperekeza tujye munsi y'urugo mu rutoki hahandi wibutsa aho uvuka, umperekeze tujye muri pipinyeri, tujye muri urugeme rwitwa voka. Rwitwa iki? Voka. Tugende tuyitere. Mwamerekeje? Turayibagariye, turayivomereye, tuyubatseho rwa ruzitiro kugira ngo kidakomeza kwangizwa. Tuvomereye 3-4 ku munsi, igitondo n'ikigorova. Voka irakuze, irarabije. Ariko mwamperekeje, imaze kurabya hazaho voka bita ibitumbwe. Uretse no kuba ibitumbwe, igihe kiragera zirakomera. Hari aho bavuga ngo zeze cyangwa voka zarakomeye biretewe n'imvugo z'akarere. Neno hari n'ivoka iyo zikiri ibitumbwe ugasanga zifite uruhu rw'icyatsi cyerurutse. Neno hakaba hari uko zigenda zikomera ikagenda yijima hazaho uduheri. Hari n'indi nayo itangira agapande gato kagenda kaba umutuku, yose ikazageraho ikaba umutuku. Nyiri igiti yatambuka akavuga ati ndabona voka zanjye zimaze kwera. Akahita abwira umwana uri mu rugo ngo sha mereza kagaharuzo uzane n'umufuka duhubure voka. Sinzi niba gahoro bita gaharuzo mwaba mukazi, kaba kigonze gutya murakibuka. Akajya munsi ya cya giti, ntago zose azihuburira rimwe, areba urweze, areba voka yeze, akaba ari yashitura. Umwana gatora agashyira mu mufuka cyangwa mu gitebo. Iyo ari gushitura aba afite morale, aba yishimye. Ariko iyo witegereze hahandi yavoka ivuye, kagahoro kanyuze, hasigaraho igikomere. Reka mumerekeze mbabwire ikindi giti tujya gutera. Tujye ku kigo cy'amashuri, na hano kirahari. Hahandi hagati tuhatera igiti cy'umwembe. Iyo yera isa umuhondo, tuvuze ifirimbi. Rakuna abana bese basa tuvuze ifirimbi ya saa 4 basohoke bagiye gukina. Niyo utababwira ngo mujye kurya iriya myembe, mpamya neza ko bose bagira gute baruhukirayo. Kandi bose ntago bari bwurira igiti cyarimwe ngo bikunde. Hari abaza guteramo imijugujugu, abandi bateremo amarati, abandi bateremo amabuye. Ubonye umwana ateriye wa mwembe ari kuhurya ukamuganiriza, yakubwira ngo harakabaho tico watubwiye ngo dusohoka we amazi aca hano. Ariko igiti cy'umwembe kibaye ari ikivuga, cyakubwira ngo imijugujugu n'izi ntosho z'aba banyeshuri ziravuza ubuhuha. Reka mbibutse ubundi buryo imbuto zihuburwamo. Ushobora gutambuka wagera munsi y'urugo ukabona igiti cy'amapera cyiza, kavuga ati ninurira nyiri gitarambona. Nintera mu mujugujugu uraca mu mashami no mu makoma y'urutoki, yumva ze kureba uri kumuhuburira imbuto. None izi mbuto ndazirya gute? Ukaba wajya munsi y'igiti ukanyeganyeza zigahubuka.
mbere yuko nkomeza rero twe ntabwo twera avoka nta nubwo twera pome nta nubwo twera ibinyomoro imbuto twera zanditse mu Bagalatiya 5:20 imbuto z'umwuka ni 9 urukundo ibyishimo amahoro kugwa neza ngibimeze gutyo byose nta mategeko abihana yewe mugenzi ujya mu ijuru we urasabwa kwera izi mbuto urasabwa kuzera ndagira guhinduka igiti wewe wicaye ahanga nanjye wicaye tugende tugitere mu giporoso hariya muri gare tugende tugitere muri banki hahandi kurigisha tugende tugitere mu kimotari hahandi utwara moto tugende tugitere aho ngaho yewe mugenzi ujya mu ijuru we ndagira ngo iki giti tugende tugitere muri cya gipangu kirimo imiryango 5-6 ikondeshwa abantu baba muri bya bipangu nanjye mperukayo vuba ugasanga inzu ni nk'eshanu mu gipangu kimwe mwebwe mu giporoso mbanza mwese yarabahaye amageto umva mwana ugasanga inzu imwe hano indi kandi aho utuye iyo tugusuye ntago twirwa twubaza icyiciro urimo muri icyo gipangu kuko niba utuye muyo mu gikari nyuma y'izindi tuhita tumenya icyiciro cyawe nyine bari muri icyo nose umuryango wa mbere turawurenze uwa kabiri turawurenze uwa gatatu tuhita tumenya ko mu batuye muri icyo gipangu icyiciro cyawe urimo icyayi kandi ntimukajye mugora abantu ngo babavuze none se iyo utatetse turabimenya ko mene izo nzu nta bikoni zigira buri muntu ateka imbere y'umuryango we rero ntukirirwe uvuga abantu ngo bakuvuze kandi mbibutse ko hari ibiryo utateka utarishyura inzu ubwo se wakugurira amafi wayakaranga hari ibiryo utateka ariko nshimiye yera we yera amen amen ubu hari n'abantu Imana izaha ama etaje ama esikariye bari bayamenyereye hari igihe utura muri quartier ya danze n'ubundi ukajya umanuka mesikariye kugira ngo uzagereye mbese Imana izajya kubaha ama etaje n'ubundi ama esikariye bari bayamenyereye bituwe naho iki giti tugende tugitere rero muri icyo gipangu kirimo imiryango 4 ari wowe uri mukijijwe ari wowe uri mukijijwe kandi ugomba ntacyo data atakoze yaguhaye agakiza mu muryango w'iwanyu nta wundi urakabona yari yakuriye abana amashuri byari byaranze ni iki data hagira uhagarara avuga ngo ntacyo data atakoze mu gihe cy'amarira yaguhaye amahoro yo mu mutima ni iki data atakoze urasabwa kwera imbuto hari abanyeganyije hari abatera imijugujugu iri muri icyo gipangu ni imijugujugu ivuga bari abantu bazi guhubura buryo baza guhubura akabuto kitwa kwihangana kitwa kugira gute kwihangana kagukubita umujugujugu w'ijambo tudaro ko gasa wahagara mu bandi ukajya ubona urukobe ubwo warize rero wareba diplome yawe iri muri mare ubwo waradepoje imyaka 8 wajya urya dance ubundi ko kubuna arizera umushukushuku uba abantu bagenda bafite ibikomere basekwe n'abana n'abagota ku
ijambo umwuka wera. Imana ishimwe ko twamenye Yesu ugenda twomora ibikomere. Zimbuto zose uko ari 9 ntago nazivuga, ariko munyemerere mvuge nk'ebyiri cyangwa 3. Urubuto rwa kabiri ni urubuto rwitwa ibyishimo. Njya nibaza kuki Pawulo atarugize nk'urwa 8 akarugira urwa kabiri. Usome Abagalatiya 5:20. Kuki yarugize? Mbese ni itegeko ngo umukristo yishime, ntago tubigusaba, ni itegeko byo kuza kudusirikana. Niba bakwambuye sitwe twakwambuye. Ku buryo na protokole kugira ngo amwereke ko yicara nindava mu nzira wala oya ntago ari nge Sofia wagufoto yishurenye uwirukanka kujya he wiza kudu. Niba bagudibuye ntago ari nge wakudibuye. Ngo narabyaye nta wansuye, ngo komite y'abamama narabyaye ntiyangeraho, hari uwaguteye inda muri twebwe. Ngo nararwaye nta wangezeho, muri twebwe hari uwaguteye. Yagusekwe ni nayo yakoma, kandi itaduhishuriye ngo tukugereho. Uzarinda utabarwa uveyo nuhagarara hano bivuga ati yo burya twaririmbana. Nasomye ijambo rivuga ngo ni ngewe ukomeretsa akaye ningi nanjye wipfana abantu rero. Ko mwaje mwinjira hano mwigeze mubona hari icyapa kimanitseho ko iki ari ikigo cy'imfubyi cyangwa gifasha abatishoboye? Sitorera ngirika. Wiza kudusirikana imibabaro yawe yemeye kuyijyamo niyizakurenge. Kristo bahumbeze bwati muhaguruke tubyine nejo bundi narahagurutse. Mutere haleluya muracyazi haraye. Tubyine ati mubyine mwaje mwari. Nezo kibaza ko imbere ya data ko wizanye nkizana uraza kunsirikana ngo bigende. Neno kubaririmbye haleluya, baririmbye haleluya haleluya. Kuba nabakunze hari korali duheruka gukuvurira igikondo sinzona ibonye hano. Imana ibaho umugisha Musamariya mwiza. Urumva ni itegeko ngo umuririmbye aririmbe yerekana 30 nayo yose, ni itegeko. Neno hari umuririmbyi ariko ntagara abahano nabo muri Cameroon. Hari umuririmbyi uririmba ukibaza tuzanja mwijuru kureba bari tuzanja. Uyu muntu ari marajyayo ari maravayo tuzanja kureba. Neno akayitaho na boss wamwambuye arinji akayita wanze kumurihira amashuri. Oya ariko ntagara abahano nabo muri Argentine. Uri kubyumva neza? Ni itegeko ngo umuririmbyi aririmbe yishimye ase n'ibyo aririmba. Takaza amahoro. Bakimana igabura ririmba nk'uwariye kandi waburaye. Niba uri kuririmba k'Imana itanga ibisubizo ririmba nk'uwashubijwe kandi ugitagangaye. Mana ishimwe. Jambo ry'Imana tubwirane zazaburi n'ibihimbano by'umwuka dukomezanye muri uru rugendo. Haleluya haleluya haleluya. Urundi rubuto ntasiga soza ni urubuto rwitwa urukundo. Abakristo turasabwa gukundana. Turasabwa. Hari umuntu hari icyaha ntemera barimo batura wenda muri veye ukumva umuntu aravuze ngo Imana imbabarira urukundo ruke. Kira cyaha ntago nyemera. Ntago ufite inusu se
tugusengera ugira ikiro n'inusu, tukubwirira Imana ikongera ikiro. Urukundo ruke oya ntago nyemera, ahubwo urukundo ruriho kandi rwinshi. Ikibazo urukundo ruhari n'urwo mu nzego, umuyaya ku muyaya, motari ku mumotari, umuyede ku mufundi, umuzunguzayi ku musunguzayi, lisansiye kuri lisansi. Ariko siko bikwiriye ku bana b'Imana. Ndabyemera akazi ukora hari protokoli kugomba, abo kubaha tugira gute tububahe. Ariko nyemerera nshuti, nutugera hano ku rusengero, tera intambwe usuhuze wa muyaya. Ubwo uzagashya wa muyaya aho yarapfukamye nijoro, Imana yamwongoreye ngo nzaguhuza. Ndakubwiye ngo nijoro nibaza gushyiramo igize arasirimba, agiyebuka ko bosi yamuhora ugati. Nkurikira icyo nshaka kuvuga. Ujya kubona ukabona mama Rudomoro yarwaza umwana, akarinda ava mu bitaro kuri centre de santé, cyangwa se akarwara mu rugo akikiza. Ariko dufite n'abajyanama b'ubuzima, akamukubita kwa ritema gakira, yazaza akaza tumubaza ati mama Rudomo wabagahe? Ariko mama gisubizo, mama nde gisubizo, yarwaza umwana hari kwantuza. Narigiye kuvuga kwantuza, hari ibitaro biso kwantuza. Uri murabyumva neza? Ugasanga groupe z'amasengesho zirasimburana kujya kumusengera, protomanje y'umuhondo n'iy'umukara, jiyu y'icyatsi n'iy'ubururu. Ariko mama Rudomoro wakaza tumubaza ngo wabagaye. Ariko ntago ari aba hano, nabo muri Ethiopia. Imana idushoboze tugira urukundo rutarobanura. Ndabyemera ubuzima tubayemo nubwo kuzuzanya. Umuyede ashakundana n'umufundi nyine ngamuheri zikiraka, umumotari ku mumotari azamurobesha, umuyaya ku muyaya bafatanye kumva KFCFM. Ni KFCFM harya tombazi. Ariko nitugera ku rukundo rw'abana, dukundana urukundo rutarobanura ku butoni. Nyikiriza amen, haleluya. Munyamara mvuga urundi rubuto, kandi izi mbuto zose zifite imijugujugu yazo, kugira ngo urukundo rw'urukundo, urubuto rw'urukundo rwere, nuko uhura n'umujugujugu. N'umujugujugu ugusaba gukunda n'umwanzi wawe. Ntago ari umujugujugu, oya twumvikane, ntago ari umujugujugu. Reka mitanduhuza n'urukundo rwitwa kubabarira. Urukundo rwitwa urubuto rwitwa kubabarira. Ubundi kubabarira kubivuga biroroha, kubyigisha biroroha, kubihimbamo indirimbo biroroha, ariko kubishyira mu bikorwa, kubabarira harimo ijambo yitwa kubabara. Hababarira uwagize gute? Uwababari. Neno ku mwana w'Imana umva ahantu umujugujugu uri, ugomba gutera intambwe yo kubabarira utagusabye imbabazi. Kandi mbibutsa neza iteka ryose, umva mugenzi ujya mu ijuru we, uzaharanire guhabwa imbabazi wagizemo uruhare. Kuko iyo uhawe imbabazi utagizemo uruhare, iteka ryose uhora wumva ko utababariwe. Tangira ibice 50. Yosefu yababariye bene se, imyaka yose batuye i Gosheni, ntibigeze bizera imbabazi muvandimwe wabo yabahaye, kuko yabahaye imbabazi batagize mu ruhare. Wibuka inshuro zose yabagerageje kugira ngo barebe ko bamusabye, banamumenye arabababarira, ntibabigira mu ruhare. Arinda aho batuma hose batura i Gosheni. Mu myaka yose babaye i Gosheni, bumvaga ko bahabaye atari kubw'imbabazi, bahabaye ku bwa se wabo Yakobo. Ngigiye Yakobo yapfaga, nibwo bahagurutse bajya gusaba imbabazi. Uzaharanire guhabwa imbabazi wagizemo iki uruhare. Nawe usabwa kubabarira, urasabwa gutera
intambwe ugahura n'umujugujugu ugahura n'intosho yitwa kubabarira utagusabye iki imbabazi. Kandi kubabarira si amagambo. Niba ubabariye uwakwiciye uba ukumuzi. Kubabarira bijyana n'ibimenyetso. Uwakwiciye harimo abantu bazi kubwica ni yiza uko babwishe n'ubwanjye we yewe. Ariko Imana ishimwe nabonye unyemera munshimire yera nabonye unyemera. Uko bambenze barambenze disi kandi nta upfata mwaye kanihanaguze numva uko bimera. Kuntu kavamo rero biraryoshye urakuramo kamera watumaramo ukurura kabisa. Byose ni inyungu z'agakiza tu. Cyari uzi kuntu twihanaguraga se. Ngira udusume angiye kwigisha baratuma ariko kuko aribwo nkivayo sinjya nibuka kukagendana. No mu modoka ari hari akamera ikombo n'umuntu agafashe na mikrofone mba mbona ari byiza ariko ndabyiwe nje nibwo nyivayo. Murumva no kuvuga nyine ndacyavuga mfatiraho nihunga sindamenya kuvuga nk'abashumba ati haleluya. Nibwo ngivayo haleluya haleluya. Yesu ashimwe. Imana idushoboze kubabarira kandi niba tunababariye dukora ibimenyetso by'uko twababariye. Umuntu nakwicira ubukwe nibaguhe nubona umusheri umutumira atari ukugira ngo umucyurire cyangwa ubimwereke ahubwo umushyire no kuri table d'honneur. Umutara gusuye warabyaye kandi aragombaga kuba uwa mbere weho nabyara umusure umubabarire umwogereza umwana namugurire pampa. Nibwo nanjye ntangiye kuzigura ku mwana wa gatatu wa kane pampa. Neno madamu muvuga ngo kagira inkuru dore ko nzi kuyabara ariko meza akijijwe. Madame aherutse kumbwira ati sheri uzane ranjeti. Sinari nzi ranjeti rero icyari cyo. Ngira ngo ni ibindi biryo kuko yari yatangiye kurya anumye arahinduye avuye kuri serelake ageze kuri ranjeti. Ranjeti ntabwo nari nzi cyane ariko nkumva ko byanze bikunze nta handi ndi buyigurire ari muri alimentation. Mba ninjiye muri alimentation navuga ati rero ntukajye wiyemera. Haba harimo abantu burya bambaye udupira tw'alimentation ujye ubabwira icyo ushaka bakurangiraho kiri. Baravuga ati kandi ubwaho ninjiye pasiteri INZAHUKE. Ubwo nanjye ntanihagarara nyine ati maranjeti arasi rero mbona kuna giteruye mbona kiraremereye. Baranadutwaza ari ahantu baradutwaza ntago ari hahantu ugurutibika. Kugira ngo nkubwire ko ingendo ugenda yerekana icyiciro urimo. Ibintu uvuze ingendo ugenda yerekana icyiciro ingendo ugenda yerekana. Ntumukoreho ariko umuntu ukwegereye mureba tugenda utewe ugenda. Ingendo ugenda yerekana icyiciro igize gute. Kandi reka mbabwire ikintu cyantangaje. Nta shuri ribaho ryigisha abakiri uko bagenda. Nta ribaho. Iyo bije uhita umenya ko bagenda gake. Ikindi cyantangaje
iyo uri umukene bakwita karori, amafaranga yaza nawe ubisabye baribwiriza bakarishyira mu cyongereza boss Charles. Ndabasengeye uretse yeri zadushoboza muri iki gitaramo kugira ngo tubashe kwera imbuto iduhe na cash. Ntago mubyumvi Imana iduhe no ku mafaranga. Ngo umupasiteri uvuze amafaranga ndayavuze. Mwarasetse baba hano makara. Ubu wagiye uhagarara kuri cash power aseka umuriro bawugushiriramo. Imyenda mwambaye yaguzwe n'iki? Ejo bundi abana nibajya ku ishuri tuzajyana broderi ziri hiki. Imana yaduhe. Yatumye ngura ranjeti weho amafaranga. Nero siba baramerekeje sinjye wabonye ngera mu modoka bakibitero nese shori no kimuri envelope nkuramo cyaki numva cyase mwana wanjye agiye kurya ryamabuye ko numva iki kintu kire pfunduye sanga ni twadupapuro bamuhanaguza turimo amazi ya ndavuga ati ranjeti ni ranjeti koko ariko munshimiri yera munshimiri buhamya bw'uko nakoze ubukwe nzabuvuga nazanye na madamu. Reka twikomereze. Imana yamaye umudamu barambenze aranyemera murusha imyaka 13 kandi nge sinigeze mubeshya, namubwije ukuri ko ntagira data na mama, nejejwe ku mutima no mu mufuka no ku miryango, ahantu hose nejejwe. Bimwe ngo ujyana ngo umusheri kumwereka ba nyoko rumena ntisinafite iyo mujyana kereka yo mushyira imbobo, nizo nari inziranye nazo. Bakamubwira ngo aka gasaza kazakumarira iki kukiri muto, nukuri nari nshaje ntago babishyaga. Narahuye n'itabi ryarankamuye nge naracomye, mushumba narirashe ibikoresho kwirasa ntago wamenye ibyari babyita kuroringa mwana. Bumva ndi gukuramo imbuto. Ko n'agapapuro bita rica kandi umaze gucoma uhita ufata ingendo zawe, cyo bita bawusi. Ese ubwo baba bamaze gucoma ukajyana ha Babiloni, tufata ingendo zawe. None wagendaga nk'indara nk'iniga asigaye agenda nk'abapasiteri. Nabisoma ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwe. Dusoreze kuri aka kabuto kitwa kubabarira. Urasabwa kubabarira, urasabwa kubabarira. Jenoside irangiye mfite mushiki wa papa wasigaye amaze kumbona yaranezerewe, bati Imana ishimwe. Imana yarambwiye ngo ntago umuryango we wawe unyuzazima, hari akisengeneza kawe nahisha ahantu. Bandatarutse 9/6 arambona aranezerwa n'amarira menshi k'iby'Imana amubwiye ibishoje. Aranyicaza, yakijijwe mbere ya jenoside na nyuma ya jenoside abo mu Kristo mwiza. Arangije arambwira ngo mwana wanjye abatwiciye barafunze, bishe sokuru, abishe barumuna bawe, abishe banyogosenge bari hakurya ahangaha hano ku karere hariya muri Kamonyi mu cyahoze ari Taba. Tujye kubababarira, nkujyane yo tubababarire. Kandi ntago tugenda gutya, turabatekera
guteka imyumbati, ibijumba, ibintu byo mu cyaro. Abantu bari mu cyaro icyo gihe mwibuka inzira mu masaa 5 zabaga zijya kuri za komine. Murabyibutsa utudobo tw'umweru, nanjye na shangazi tujya ku murongo turagemura, tugemuriye abatwiciye. Tugeze turabasaba barabaduha, kuko twe tuje gusoza gahunda za leta z'ubumwe n'ubwiyunge. Barabaduha, turicara turabaganiriza, turabagaburira ngo barye, tubabwira ngo mwihane mubabarirwe ibyaha byanyu mwakoze. Bakanga no kubirya, bigasaba ko usuka kwisiniye hose ugakoramo kugira ngo atabona ko washyizemo tangawizi nyinshi. Washyizemo hose ugakora kugira ngo abirye. Uwo ndi gusangira nayo ngo twagiye kubabarira, arimo aratubwira ngo sokuru wawe sha namuciye ibitsi turya inka ze, yamaze iminsi 4 ku gasozi abona gushira mu mwuka. Uwo ndi arimo araduha ubuhamya bw'uko bari umuna banje bapfuye. Yaramufashe, kari gafite imyaka 6, akagakobwa akagahungu kari gafite imyaka 4. Todos Anatofili amwe ati naramufashe mbashyira hariya tubatera amabuye. Nta nubwo bazunguje ngo bakubite ku gikuta cyangwa bakubite ubuhiri, babarunzeho amabuye ngo inzoka zicishwa amabuye nizikura muzice zitazabarya. Ngo gashikikanye k'imyaka 6 ngo gashiramo umwuka. Uwo ndi kubibwira turimo, uri kubimbwira turimo turasangira. Ngashiramo umwuka kavuga ngo nimutubabarire mwitwica, ntago turi inzoka, nidukura ntituzabarya. Ashiramo umwuka. Ndasabwa kumubabarira, nta mujugujugu urimo. Ndasabwa kumubabarira, tansabye imbabazi. Noneho umuntu aragukandagira, ariko nta byise kigira, agukandagiye ku murongo gusa. Arangiza ngo mu ijuru tuzicara hamwe. Urabona wakwicara hamwe na Stefan, urabona wakwicara hamwe na Yesaya bakereye mu giti. Urabona wakwicara hamwe, umva muko, urabona wakwicara hamwe na Esther wageze ibwami ntakura amenyo. None we tumukura amenyo tumukwe, uragenda uyarandamuza muri ko mbabaze ukurandamuza amenyo naza kukwishyuza azakoresha iki? Dusenge Imana. Haleluya. Ntacyo data takoze, turasabwa kwera imbuto. Turasabwa kwera imbuto. Nimuguma muri nje 5 amagambo yanjye akaguma muri nibwo muzabasha kwera imbuto nyinshi. 6 ishami ryose ritera imbuto rirahwanyuzwa, rigahambirwa, rikajugunywa mu muriro. Kandi hari impamvu rihwanyuzwa, nuko rikomeje kubangamira iryera. Ndakwifuriza ko wakwera imbuto. Ririmba titiza wera imbuto. Tanga amaturo, ubaka isengero, terana ariko wera imbuto. Umva muvandimwe mu Kristo mwene data, twabanye muri iki gitaramo, Imana irashaka ko twera imbuto, nibwo tuzaba turabigishwa nyakuri. Baririmbyi twera imbuto. Pawulo aravuga ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Niwe uzadushoboza kwera imbuto mu izina rya Yesu. Amen. Subu turamubwira dushoboze kuzera twicaye cyangwa duhagurutse. Yo Imana ibamera umugisha. Mushumba wacu mwatera intambwe mukigira hino mukadusengera, mukatubwira Imana ikadushoboza kwera imbuto, kuko imijugujugu n'intosho bimeze nabi. Amen. Reka dufatanye dusenge. Abatasaraye ubwo ngubwo nuko batasetse. Nakoze cyane Theogene, ariko ibyo yatubwiye kandi nibyo. Reka buri muntu wese yisengere. Ariko twisengere wibajije iki kibazo. Nimwitegereza muri Bibiliya iteka ryose Imana
burya Imana nayo ijya yitotomba, kitotomba ikavuga ngo nateye uruzabibu, ngo ndaruzitira ndarwuhira, ngo nari ntegereje ko ruzera imbuto rukera imizabibu, ngo rugiye kwera rwera indibu. Ariko nimumbwire koko ngo niki ntakoreye uruzabibu rwanjye? Wera mbuto ki? Wera mbuto ki byo watwigishije? Ko Yesu ni umuzabibu, twebwe turi amashami yatewemo, ndetse bamwe twaje turi amashami avuye hanze y'iminzenze. Niko Paulo yanditse, hari abantu baje ari amashami y'iminzenze ariko barakomeza bera iminzenze. Umuntu yaca ku giti akavuga rwose iri shami ko riteye mu muzabibu ko ndeba ririmo kwera imbuto z'iminzenze zo mu gasozi. Wera mbuto ki? Wera mbuto ki mu rugo? Wera mbuto ki mu kazi? Wera mbuto ki muri korari? Izihe mbuto zawe? Ngira ngo uyu mugoroba buri muntu wese agende yabitekereje avuge ngo ariko ndimo ndera izihe mbuto. Kandi yavuze ikintu ko buriya iyo utangiye kwera imbuto bagutera imijugujugu. Maze iminsi mbwira abantu ngira ngo ngiye kurwara icyo bita compassion fatigue. Abayirwaye uwo munsi namwe mwongere mu bitekereze kuko imijugujugu yabaye myinshi. Hari abantu batangaje cyane, naga gutelefona, halo ko nakohereje akanimero kutarohereza amafaranga. Ase uyu muntu muba mu mwenda, haca umwanya akaguhamagara ukamwitaba, ariko ubwo se iyi Imana ikureba ibona yamaye. Theogene arabivuze nawe, ni imijugujugu. Hari imijugujugu, amabuye binyeganyeza. Wenda muri no minsi urimo uranyeganyezwa cyangwa barimo baragutera imijugujugu, ariko burya bagutera imijugujugu ko hari imbuto bakubonaho. Niba gutera imijugujugu ujye ukomeza wera imbuto. Wari umaze kurambirwa kubera impamvu imwe cyangwa iyindi, kiriya kintu yavuze cyo kubabarira muri no minsi ngira ngo kiri mu byo tugomba gusengera. Wihanganisha abantu ukabagurira rwose icyo kintu, cyane cyane abafite ingo zimeze nabi. Ingo zimeze nabi, nibi wabyihanganira ukageza ryari? Kugeza igihe Yesu azagarukira. Oya bimaze kurenga, ntabwo bishobora kurenga utaragera ku musaraba, ko ntawe barabamba. Rero iyi nyigisho irakomeye cyane, ariko buri muntu wese nibaza imbuto yera. Kandi niba wumva wera indibu, indibu ni imbuto. Buriya bajya basoma Bibiliya ukabona ngo nizeraga ko bazera inzabibu nziza zera indibu. Hari igihe twebwe twabaye ahantu twezaga amacunga, twe twahingaga amacunga aho navukiye, nubwo hari mu cyaro ariko twagiraga amacunga. Hari igihe wanaga icunga ukabona rimeze neza kabisa, ukabona ryarize, warica ugasanga n'umuhondo, ariko warifata ukumva rirakomeye ntirikandika. Ayo niyo bita indibu. Usanga umuntu arakomeyemo imbere, inyuma agaragara nk'uweze ariko ntakandika. Reka dusenge Imana, ariko buri muntu wese, kuko twese twahagurutse sindi babwire ngo nimwicare, ariko wumvise ashaka kubwira Imana ngo Mana muzamuriye amaboko umfashe nera imbuto zikwiriye abihari. Kuko Yohana Umubatiza yabwiye abantu ati mwera imbuto zikwiriye abihari. Dusenge Imana. Turagushimye Mwami Mana yacu, uyu mugoroba buravuze udufashe kumvira. Ntabwo byoroshye kwera imbuto abantu barimo kugutera imijugujugu, ntabwo byoroshye kwera imbuto abantu barimo kugutera amabuye, ntabwo byoroshye kwera imbuto ubuzima burimo kugukamura abandi bakabona yuko ibintu bimeze neza, ntabwo byoroshye kwerera imbuto abantu bakwanga, ntabwo byoroshye kwerera imbuto abantu baguhemukira, ntabwo byoroshye kwera imbuto igihe umufuka uri mu busa. Turasenga ngo abantu bose bari hano, buri muntu wese umwegere umuganirize, kandi ibyo tumaze kumva bihinduke ubuzima bwacu. Iyi minsi baravuga ngo urukundo rwa benshi rwarakonje, ariko ntabwo rugomba gukonja no mu itorero ryawe. Urambura ikiganza cyawe uvomerere imitima yacu, imbuto z'umwuka zongere zizamuke, imbuto z'umwuka zongere zibe nyinshi, imbaraga zawe zikorere muri twebwe. Wumve gusenga tugusengure, biganza bigazamutse imbere yawe, nawe uramburira ikiganza kuduha umugisha no kudukomeza mu nzira yawe.
mu izina rya umwami wacu Yesu Kristo, amen.